basoje ikaze nanone kuri Birakoreka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane bakunzi banjye mwese aho muherereye. Ni mudahwema kunyereka ko mushyigikiye abakunda ibyo nkora, abo bifasha. Ndabashimira cyane mbikuye ku mutima, ndabakunda cyane. Imana ibahe umugisha. Hanyuma mwe muje kwiyica nari ubwa mbere, murakaza neza. Hari ukuntu umuntu bamuroga ariko ntapfe, akaba ari aho ntacyo yishe nta n'icyo akijije. Mbese bakamutwara ubwenge. Ibi ni ibintu bikorwa cyane. Aha ngaha ugasanga ni umuntu mukuru ariko ibitekerezo bye biri inyuma pe. Icye ni ugukorera ayo mafaranga. Abafite akazi nimugire ngo babikora badafatika, amafaranga akajya yijyanira mu bindi. Ugasanga niba ari nk'umuntu wari ufite inshingano zo mu rugo yarazirengagije. Mbese kuba umuryango we ufite nta kintu bimubwiye, ni wa wundi utaje kubyuka, mbese wa muntu uguhombera. Aha ngaha rero ari ukuntu umuntu amurenganya akanitonganya cyane. Ariko reka mbabwire, abarozi baroga mu buryo bwinshi, uriya muntu nawe ntabwo ari we. Niba hari ufite umuntu nk'uyu nyabuneka gerageza umusengere, kumusengera by'usanzwe bikora, noneho ugira ibimera bimwe na bimwe wakoresha. Imana yabiremeye kudufasha. Hano rero ibimera byakora kuri uyu muntu, cyane cyane rega ikintu kisha abantu, ni imitongero. Nimba hari ikintu gikora kandi vuba, ni imitongero. Nibwo burozi bwa mbere busigaye bumeze nabi. Gutongera umuntu akamagirwa ni ibintu babyoroshye, baratongera. N'ubu nuko turinzwe n'Imana, ariko ukurikije imitongero y'abantu ku buzima bwacu, nshuti, ahacu haba haribagiranye. Iyaba abana b'abantu aribo bari bafite ijambo rya nyuma ku buzima bw'umuntu, ndabarahiye. Aha ngaha rero ukoresha ubu buryo butandukanye. Ufata amazina y'uwo muntu, ukafata n'ibibabi by'umushengesha. Impamvu mbabwira ibibabi by'umushengesha ni uko bimwe mu byo dukora, wenda nko kuba wahumanura umuntu we atabizi, kuri kumuhumanura cyane ko we umuntu umeze utyo, niyo bimubwiye ego aragushibura akakubwira tuzaperelese ati ni wowe ufite ikibazo. Nyine bene abantu nta nubwo bashobora kumenya kwita ko bafite ikibazo, ntibashobora kubyumva. Ibyo kubimenya byo nta nubwo baba babyitayeho, kuko umurozi ikintu cya mbere gutwara ni ubwenge bwo kumenya ngo nsigaye meze nte. Ese koko nta kintu usigaye mbura? Uku niko nahoze, ngayo nguko. Ufata ibibabi by'umushengesha, nsubiye inyuma gato, impamvu ari byo dukoresha ni uko ari kimwe mu bimera bihangana n'ibihuherano n'ibitongerano. Kandi ibihuherano n'ibitongerano ni byo ahanini abarozi bakoresha. Ntibabuze gukoresha ibitegano n'ibindi bintu bitandukanye, ariko nibyo biborohera, kuko hari ubwo muba mutari bubonane. Birashoboka cyane ukandikaho amazina ye wandikishije ikaramu y'ubururu. Mbese usengesho rijyanye n'igihe arimo, murabona ko akunda uba ufite ibyifuzo runaka ku muntu. N'aha ngaha ni kubigenza, ukavuga uti wenda kanaka, ukamuvuga amazina. Burya no gusenga, tujye dusenga tuvuga amazina y'abantu, uvuga uti izina kanaka Mana ndamusabira ibi, gutyo gutyo gutyo. Warangiza cya kibabi ukagitwika, ukabikora nibura iminsi irindwi, ariko ibi ngibi bigafatanywa na ya video nabahaye yo gukoresha indimu, buji, romari n'umunyu. Hanyuma kuri iyo buji haba handi wandikaho amazina ya wa muntu. Wa muntu ubuzima bwe buba bwarajemo umwijima,
aba yuzuye imyuka mibi, mbese aba yuzuye ibintu byinshi. Hanyuma hari n'ibindi bintu bishobora gukoreshwa, ariko ibi nibyo bintu byibanze cyane cyane ku muntu wawe ubona bafite ukuntu batwaye ubwenge wigaruriwe n'imyuka mibi. Wenda rimwe na rimwe nubwo bagira amahane mu rugo, hari ibintu bipfa cyane byangirika kubera ibi bintu bimurimo. Rero iyo umufashije mw'ubu buryo, nawe uba wifashije. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho. Kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde. Iyo umaze gukoresha ubu buryo mbabwiye, wenda n'ubundi muzagenda mwumva muri zindi video, ubona atangiye agaruka mu murongo, ukavuga akakumva, yego, ko mu gihe wavugaga ntakumve. Mwakoze cyane.